nzaririmbira Nyagasani indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza byinshi cyane. Nzamuramamaze, nimuririmbire kandi mucurangire Nyagasani, mumurate mumushime, mumusenge mumukunze, mumuratira abatamuzi, twizihizwe no kumutura ibitambo. Mu gihe cy'amage nzamuramya, mu gihe cy'amahoro nzamukuza, nzamuririmbira nkomeje nshyize amajwi hejuru. Nimuririmbire kandi mucurangire Nyagasani, mumurate mumushime, mumusenge mumukunze, mumuratira abatamuzi, twizihizwe no kumutura ibitambo. Icyumweru cyiza abakristo bavandimwe ni icya 31 cyo mu bihe bisanzwe by'umwaka, umwaka ba. Tugenda tugana ku musozo w'uyu mwaka. Ntabwo rero bitangaje ko amasomo tuzirikana cyane cyane ivanjiri bituzana kuri Yezu umaze kugera i Yerusalemu, ari mu cyumweru cye cya nyuma, yiteguye nyine guhangara umusaraba no guhangara urupfu. Muri urwo rugendo rero arimo aradufasha kurushaho kumva ko guhura nawe ari wo mukiro wacu, kandi guhura nawe no guhura n'urukundo rw'Imana. Amasomo adufasha kuzirikana iki cyumweru, irya mbere no mu gitabo cy'ivugururamategeko, umutwe wa 6 kabiriza kuri 6. Zaburi y'119 ni zaburi itubwira agaciro cyangwa se akamaro k'amategeko y'Imana mu buzima bw'uwemera. Isomo rya kabiri yandikiye Abaheburayo umutwe wa 7 nako niho uyu mwanditsi w'ivanjiri cyangwa se w'iki gitabo agumya kutwibutsa akamaro ko kuzirikana Kristo nk'umuherezabitambo mukuru. Ivanjiri iratuzana kwa Mariko waduherekeje muri uyu mwaka wose, umutwe wa 12, nawo mu by'ukuri navuga nti ni umutwe wa nyuma mbere yuko yinjira mu mpaka zigana ku musaraba. Tuhera ku mutwe wa 34 aho Nyagasani Yezu Kristo nyine atuganiriza ibintu by'ingenzi ku buzima bwacu. Ayo masomo rero uko ari 3 ndetse n'ivanjiri ubwayo ubishyize hamwe, na bihaye mu nyito ndavuga nti ni irihe tegeko riyobora imikorere yawe, ni irihe tegeko riyobora imibereho yawe, ni irihe tegeko riyobora ubuzima bwawe, ni irihe tegeko riyobora icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Nyagasani ari budusubize, ariko byose biratangirira mu mpaka. Muri umutwe wa 12 ivanjiri ya Mariko n'uwa 11, Yezu ari mu mpaka, ageze i Yerusalemu ari mpaka n'abakuru b'umuryango, bari mu bibazo bikomeye. Noneho amaze gusubiza baba Saduseyi bavugaga ati se niba umuntu umugore wica abagabo akageza ku bagabo 7 bose barabanye nawe, ku munsi w'imperuka za buwande Yezu arababwira ati mwebwe ubwo mwarayobye, niba mutazi ko Imana ari Aburahamu na Yakobo na Isaki ikaba n'Imana y'abazima ikaba itari y'abapfuye, mwarayobye ko mutekereza ko Imana itegereza ko abantu bazava mu rupfu, cyangwa se ko nyuma y'ubu buzima abantu bazashaka nk'abagabo n'abagore. Noneho amaze gusubiza neza abo basaduseyi ngo icyakurikiraho ni ikihe, ngo nuko hari umunyamategeko wamwegereye.
umwanditsi w'umunyamategeko aramubaza ati mfite ikibazo, ni irihe tegeko riruta ayandi? Ni irihe tegeko riruta ayandi mu mategeko yose dufite? Amategeko y'Imana ubundi turabizi ko ari 10. Ese ko amategeko y'Imana ari 10, ni irihe riruta ayandi? Oya, ariko mu gihe cy'Abayahudi ntabwo yari akiri 10. Bari barongeyeho imihango, imigenzo, imiziririzo, amateka, ibiki byose bigera mu mategeko 613. Mu mategeko y'Imana yayo 613 kugira rwose ngo ushobore gutungana. Muri aya mategeko afite ukuntu bayagabanya bigasa nk'ibishekeje kuri twe tubyumva none, kuko harimo 365 navuga nti ategeka nako abuza ntuzakora iki, ntuzagira utya, ntuzakore gutya na gutya, kirazira kugira utya, ngo angana n'iminsi y'umwaka. Andi asigaye ngo akabangana n'amagufa agize ingingo z'umubiri wa muntu. Uwo mu gihe icyo gihe nuko babyumvaga, bakavuga ati yose hamwe rero akamagana 613, muri yo hakaba harimo 565 abuza, andi akemera, ariko akaba ahuye ngo n'amagufa agize ubuzima bwa muntu. Iki ni ikibazo rero gikomeye mu gihe cyeze ko n'ikibazo mu gihe cyacu, kuko uyu mufarisayi arasubiza arabaza ati ni irihe tegeko rikuru? Ikibazo cyo kuvuga ngo irya mbere, irya kabiri, irya gatatu. Ikibazo ni ukuvuga ngo ko amategeko ari menshi, itegeko yose afatiraho, itegeko yose ashamikiraho, itegeko riyahuza yose ryaba ari irihe kugira ngo umuntu ashobore kugera mu ngoma y'ijuru? Niho rompera cya kibazo. Uyu munsi ubwo Umuyahudi arashaka gusobanukirwa, avuga ati mu buzima bwanjye ni irihe tegeko navuga nti iri tegeko nindikurikira nzageza mu butungane, ku buryo n'andi yose agenda ashamikiraho? Icyo kibazo rero ushobora kwibaza. Burya ngo mu buzima icyo ushaka nicyo ubona. Bivuga ngo icyo ushaka ugishyiramo imbaraga zose. Hari umupadiri agiye kudusetsa kera tukiri mu seminari, muri agatubwira ati no mu bihaye Imana no mu gipadiri icyo ushaka nicyo ubona. Ati ushobora kubona ibyo ushaka, nushaka amafaranga uzayabona, nushaka gukora politiki uzayikora, nushaka abagore uzababona, nushaka ubukire bundi uzabona, nushaka ibyubahiro uzabibona. Ati ndetse n'ubutagatifu. Ukuvuga ngo nushaka n'ubutagatifu nabwo muri kiliziya cyangwa ubusaserdoti nabwo uzabubona. Ikigushishikaje rero we mukristo, igishishikaje cy'umusaserdoti ni iki? Niba ari amafaranga uzafatira uburyo bwose kugira ngo yagereho. Naho wakwica abantu, amafaranga n'ibyubahiro ushobora kubigeraho byunyaga abandi bantu ubuzima. Niba icyo ushaka kugera hari ubwenge budasanzwe, kuva uri muto uzavuga ati ngiye kohereza umurongo wanjye muri ubu bwenge kugira ngo uzagere kuri iki cyangwa kiriya. Niba icyo ushaka cyose nuvuga ngo biranganisha he? Umuntu ubaho adafite gahunda y'ubuzima bwe bwerekera. Nkunda kwibaza urubyiruko rw'iki gihe, se mwarubyiruko mwe urumva wifuza kuzaba iki? Sindabitekereza. Nturabitekereza, uri muri university. Urazirikana ko mu myaka 10-15 uzaba uri umugabo cyangwa uri umugore ufite abana, urugo ati 20 niyo ufite ubu ngubu wagombye gutekereza birenze aho ngaho kugira ngo uzabe iki uzaba cyo buri kera. Ugomba kuvuga uyu munsi ngo itegeko riyoboye ubuzima bwanjye ni irihe? Nicyo kibazo uyu munyamategeko abaza Yesu. Itegeko rigomba kuyobora ubuzima bwacu mu by'ukuri ni irihe? Ari naryo n'andi mategeko yose ashamikiyeho. Hari hamenyereye ibisubizo, kuko iki kibazo gisanzwe kuvuga ngo itegeko riruta andi muri yose, ni haramenyereye ibisubizo. Urabona niko bimeze n'iki gihe, hari abavuga ati amategeko yose arangana, amategeko y'Imana yose arangana, nta rikuru nta rito. Icyo ni igisubizo cya mbere. Abandi bakavuga batoya itegeko rikuru ni rya rindi n'Imana yubahirije, isabato kuko nayo yararuhutse ku munsi wa gatandatu. Hari ababibona batyo. Muri Isirayeli icyo kibazo byari bihari, zari impaka mu bahanga b'icyo gihe. Witwa Rabbi Hillel, umwe washinze ishuri rya Yerusalemu rya teolojiya ryari rikomeye, niwe wakunda kuvuga ngo
itegeko riruta ayandi ni uko icyo utifuza ko abandi bagukorera nawe ntukagire ugikorera. uwo nguwo ni Rabi rero we nukayibonaga. Rabi Akiba nawe n'undi muhanga w'icyo gihe we yaravugaga ati kunda mugenzi wawe nkawe ubwawe. kuko mu by'ukuri ni nkayo ncamake y'isezerano rya kera rivuga ngo kunda mugenzi wawe nkawe ubwawe. Ibyo ni ibitekerezo by'abahanga b'icyo gihe. Noneho Yesu rero abigenza ati, Yesu ubu buryo asubiza burashimishije. Icya mbere, yirinda gusubira mu mategeko y'Imana ari 10. Yirinda no kujya mu mpaka z'abo bahanga, ahubwo akabazana mu kintu kindi cy'isengesho umuyahudi akora nibura 5 ku munsi. Agiye gusubiza aravuga ati, itegeko riruta ayandi, tega amatwi Isirayeli. So bwa mbere abivuze, arahandi avuga ati mujye mwitondera uko mutega amatwi, mujye mwitondera uko mwumva. Gutega amatwi ni iki rero? Ni ukureka undi muntu akinjira mu buzima bwawe, akinjira mu mitekerereze yawe, akinjira mu mikorere yawe, mbese akakwivangamo kugira ngo akubwire icyo wagombye gukora, cyangwa se akugire inama, cyangwa se akuyobore. Gutega amatwi, muzarebe niba hari ikintu gikomeye, ni ukwemera kugirwa inama. Kubera iki? Muri kamere yacu umuntu yibwira ko ashoboye byose, ukibwira ko hari ibyo ushobora gukora, ndetse hari n'igihe umuntu ajya kukugira inama ukamutega amatwi ariko umutima wawe uri ku bindi utabyitayeho. Ndibuka hashize igihe na padiri muri paruwasi ya Shangi, umuntu aza kunguza amafaranga. Noneho umukristokazi wari usanzwe amenyereye abantu ati uriya muntu uje kuguza amafaranga mu by'ukuri ntajya yishyura kandi azayakurira ubusa, kandi ntawe uzamuregura padiri, naho mwakwandikirana nta rubanza uzashinga. Ariko kubera ko nabonaga ari umuntu navuga ntushimishije, cyangwa mbona ari umuntu wenda utambeshya, nca ku ruhande ku buryo bw'ibanga amafaranga ndayamuha. Nza kubwira wabo nti uziko washize umwaka w'umuntu, kugira utambwiye ko wayamuhaye. Oya, nanze kugirwa inama, bigirira nyine bwa ayo mafaranga ahera. Bibaho burazera bari abantu bacura impapuro z'ibyangombwa n'ibiki babeshya, abafite uburyo ashobora kukubeshya ku buryo naho n'inshuti yawe utayibwira, kuko uvuga uti nibimubwira arambuza, reka ntebe ibyo ambwira nibyo byo, ukiyumva ukanisubiza, none ugahita wumva ko babigezeho. Ibi by'abatuzi n'abandi bose akenshi bagotera nk'umuntu mu kiringiti, noneho bakamubeshya, akibuka atateze amatwi abandi, nyine akaza kwisanga yaguye nyine mu mutego wabo. Aha naho rero niho zatubwira ngo itegeko rya mbere, tega amatwi. Uratega amatwi nde rero? Icyaha cya Adamu na Eva mu by'ukuri ni uko batashoboye gutega amatwi Imana. Icyaha cya Yuda ni uko Yesu amubwira ati nyabune hari umuntu ushaka kungamanira kandi ari muri mwebwe, ntiyashoboye gutega amatwi na Nyagasani Yesu Kristo. Kumvirana, ntashobore kumva icyo yagombaga kumva. Gutega amatwi azatubwira ati tega amatwi, cyane utubwira ngo wowe fungura umutima wawe ureke ninjiremo, nkeneye kwinjira mu mutima wawe kugira ngo ugire inama y'ibyo ugomba gukora. Ariko gutega amatwi ndi Nyagasani, hano muri iyi nteruro nto rwose Nyagasani azamo 3. Tega amatwi Isirayeli, tega amatwi Nyagasani. So gutega amatwi ibigirwamana bibona icyo ari byose, kuko ni byinshi biduhurira mu matwi, byinshi cyane bishobora kutuyobya, bigatuma utamenya n'icy'ingenzi. Navuga ni itegeko rya mbere mu by'ukuri ni ugutega amatwi Imana. Nutega amatwi Imana rero ikintu cya mbere uzumva ni ikihe? Impamvu ibintu mbitindaho ni uko mbere na mbere nzirikana kuri iri jambo bavuga ngo uzakunde Nyagasani Imana yawe. Hari umuntu aguteka kumukunda? Ahubwo wanavuga uti wari umurwayi, urukundo se rurutegeka undi? Hari uhatira undi kumukunda ngo kubera uyu munsi ngutegetse kunkunda, noneho nzakwanga ndebe icyo nzaba. Urukundo nta muntu rutegeka. Kwisi Nyagasani Yesu adutegeka ko ugomba kuba itegeko rya mbere. Niyo mpamvu mu by'ukuri urukundo si itegeko. Mbere na mbere ni iryo sengesho umuntu adavuga 5 ku munsi, ariko rishobora guhinduka nyine cyakora nk'itegeko numara kuba impamvu Yesu atubwira tega amatwi.
kuko burya amatwi yacu y'umutima niyo tubonesha Imana kuruta amaso, niyo tubonesha Imana mbere y'amaso. Hahirwa abemera batabanje kwibonera, ko bazaba bateze amatwi ijambo ry'Imana, bateze amatwi ubuzima bwa buri munsi. Kuki rero ngombye guca muri iyo nzira yose? Nuko nujya gutega amatwi, ikintu cya mbere uzabona ni urukundo rw'Imana. Ikintu cya mbere uzabona ni uburyo Imana igukunda, ni uburyo Imana ikunda isi, ni uburyo Imana ikunda ibyaremwe. Noneho uvumbuye ko Imana iri kukubwira ngo reba uburyo ngukunda. Mu by'ukuri Imana ntiduhatira kuyikunda, oya, nta nubwo idutegeka, ariko iti reba uburyo ngukunda. Numara kumva uburyo ngukunda, igisubizo cyawe nawe kizahinduka urukundo. Nangiye kuvuga ngo mbere y'itegeko rya mbere hari itegeko rya zero. Itegeko rya zero n'Imana ikubwira ngo ubura amaso urebe uburyo ngukunda. Numara kubibona, ikizakurikiraho nawe kugira ngo uko uzabona ko kuba ngukunda, kuba nkwiyegurira, kuba naratanze umwana wanjye akagupfira ku musaraba burundu agapfa, numara kubyumva bizatuma nawe uvuga uti koko kuba Imana inkunda gutyo, nanjye nta kindi nakora uretse kuyikunda. Tega amatwi rero, wicara ahantu witegereze urukundo rwatumye Imana itanga n'umwana wayo. Numara kubyumvuza impamvu ikubwira ngo uzakunde Nyagasani Imana yawe, uyikundishe umutima wawe n'amagara yawe n'imbaraga zawe zose. Kubera iki? Kuko nutayikunda kuri ubwo buryo kandi igukunda ku buryo burenze, uzagira ibindi bindi ukunda kandi bizatuma bwa buzima bw'iteka ububura, kuko uzitangira ibindi aho kwitangira ngo wakuremye. Yezu rero nicyo gisubizo atanga, aratubwira ngo mwe muretse gutekereza ku by'amategeko 613, mutekereze ku ijambo muvuga buri munsi. Tega amatwi Isirayeli, tega amatwi. Noneho wumve uburyo Imana igukunda, noneho umenye impamvu ugomba gukunda mugenzi wawe. Gukunda Imana rero ngo n'umutima wawe wose, umutima mu muryango wa Isirayeli, bisobanura hahandi umuntu akorera amahitamo. Ntabwo ari umutima nk'ibitekerezo, si umutima nk'umutwe, si umutima nk'ubwenge, ahubwo ni hahandi wowe utekerereza ukahafatira ibyemezo. Aho ngo ufatira ibyemezo rero nyine niho Nyagasani atubwira ngo ese iyo ufata ibyemezo mu mutima, iyo ufata ibyemezo byawe ubateze amatwi Imana, ku buryo icyemezo cyose uri bufate kiza kuba gikomotse ku Mana. Icyo ni icya mbere. Gukunda Imana n'amagara yacu yose, icyo nicyo bita l'âme. Bivuga ngo amagara yawe, ubuzima bwawe, icyo aricyo cyose, gukunda Imana kuri ubwo buryo aribyo bikuyoboye mu buzima bwawe bwose. Icya gatatu ni ukunda Imana n'imbaraga zawe zose. Icyo ukora cyose, icyo uvuga, ibyo ugiye gukora byose wumva ubuyobowe n'urukundo rwawe undi ugukunda, cyangwa hari ibyo ukora ubwawe ari wowe usa nkaho wiyoboye. Noneho iyo bimaze kuvaho, Yezu agira ibindi bintu yongeraho. Ibyo ni ibiri mu gitabo cy'Isubiramategeko mu mutwe wa 6. Ariko Yezu afite ikindi agiye kongeraho rero kiri mu wundi murongo, ngo uzakunde Nyagasani n'ubwenge bwawe bwose. N'ubwenge bwawe bwose. Bivuga ngo gukunda Imana ntabwo ari amarangamutima gusa. Hari abakunda Imana ukubona ari amarangamutima gusa bayobora. Oya, ukunda Imana ushyireho n'ubwenge. Kuko Mutagatifu aravuga ati nzakoresha umutima ariko n'ubwenge bwanjye bushyireho akabo. Niho kamaro ko kwiga, niho kamaro ko kuyungurura ibyo twemera. Ntugarukire ku marangamutima gusa cyangwa ku bitekerezo bya bamwe, ahubwo soma, wige, ukoresha ubushishozi mu byo Kiliziya ikubwira, noneho umenye gukoresha bwa bwenge bwawe, kuko no gukunda Imana n'ubwenge bwawe bugomba kuzamo. Hari abantu benshi rero bavuga ngo turakunda Imana ugasanga ari amarangamutima gusa adakoresheje bwa bwenge bwe. Yezu rero ntagarukira aho ngaho, ahubwo yongeraho ati uzakunde na mugenzi wawe nkawe ubwawe. Bamwe bashobora kwibwira bati none se
ngomba kubanza gukunda Imana, nkayishakira umwanya Imana, amasengesho, kujya mu misa, kuvuga ishapure, gukora imihango iyi n'iyi, ngashaka n'umwanya wo gukunda abandi bantu bagenzi banjye. Noneho ngashaka n'uwo mwanya ku ruhande. Oya, Yezu siko nk'uko akubwira. Arakubwira ngo Imana nifata umwanya wa mbere, uzamenyeraho uburyo ushobora gukunda na bagenzi bawe, izamenyeraho uburyo ushobora gukunda n'ibintu umwanya wabyo ushobora kugira muri wowe. Muri make, gukunda no gutanga ubuzima. Wakwibaza rero, ese mu cyemezo cyose mfata mba ndi guha ubuzima mugenzi wanjye, mba ndi gutanga ubuzima, cyangwa mba ndi kunyaga umuntu ubuzima? Ibi twabireba no mu magambo tuvuga. Ese mu magambo mvuga, mu magambo uvuga, uba uri gutanga ubuzima cyangwa se uba uri navuga nti uri kubukuraho? Kumenya mu magambo, mu bikorwa, mu ngendo, mu migambi, mu biganiro, niba ukunda koko uri gutanga ubuzima, cyangwa ahubwo ushobora kuba uri kubukuraho wibwira ko wari uri kubutanga. Icyo nicyo navuga nti iteko ry'Imana icyo ngicyo. Mu byo nkora byose ndi gutanga ubuzima, cyangwa se ndi kubwimana, cyangwa ahubwo ndi kugira aho mbubuza. Niyo mpamvu tugomba kwitondera amagambo, gukunda Imana n'umutima wacu wose n'ubuzima bwacu n'icyo turi cyo cyose. Ntabwo ari amategeko abiri ngo ujye ngo nawe ukunda mugenzi wawe nkaho ubwabona amategeko abiri. Mubirebe neza, uretse ko Mariko n'utubona itegeko rya mbere n'irya kabiri, Matayo aravuga ati hari irindi ringana n'iryo, noneho akavuga ati itegeko riruta ayandi ni ugukunda Imana no gukunda mugenzi wawe. Turabibona ibyakurikiyeho nyuma mu Ivanjiri, byakozwe n'intumwa Yakobo mutagatifu kugeza kwa Yohani mutagatifu, ho ntabwo aba akivuga amategeko, aba itegeko riruta ayandi ni urukundo. Nta gutandukanya urukundo rw'Imana n'urwa mugenzi wacu, ni urukundo rumwe, uvoma ku isoko imwe, noneho iyo soko imwe akaba ariyo ushobora kuvuburira no ku bandi bavandimwe bawe. Aho ngaho rero Nyagasani atuganisha, gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe ntabwo ari ibintu bibiri. Turabizi ko Mutagatifu atubwira ati ibintu byose bizaho, ariko amaherezo azasigara urukundo rwonyine, kuko ari rwo nyine ruboshye ibindi byose. Kugeza aho ngaho rero, Yezu amaze gusubiza wa mufarisayo nako wa munyamategeko uri kumubaza ikintu gisa nkaho gikomeye. Noneho amaze kumusubiza, wa mufarisayo nawe ati nibyo koko, abisubiramo. Ibyo yasubiyemo singiye kubitindaho, ahubwo Yezu arasubiza amubwira ngo ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana, ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana. Kukeza mbere na mbere, kukeza mushima cyambere, kuba Yezu amushima cyane ni uko abona ko yashoboye kurenga rya tandukanirizo risanzwe rivuga ngo gusenga no gukora. Ashoboye gutandukanya urukundo rw'Imana ushobora kugaragaza mu mihango inyuranye. Umutega benshi bagwamo nyine bati jyewe nzisengera ibindi ntabwo bindeba, jyewe nzigira mu misenga amasakaramentu ntabwo bindeba. Uri kwibeshya Imana, nawe ubwawe uri kwibeshya, kuko niba ku ruhande urabona cya gitekerezo nyine cy'umunyasamaritan y'imigenzo myiza, niba ukubitanye n'umuntu wahondaguwe n'abagira nabi, ngo nicire ku ruhande ngiye ndisengera hano ngiye kubibwira, harimo ikibazo cyawe. Barabizi Nyagasani akoresha umuhanuzi Hoseya avuga ati jyewe iyobokamana nshaka si uko mwirirwa muvuga ngo muri gusenga murakwenye muratanga ibitambo. Oya, icyo iyobokamana nshaka ni ukwita ku bapfakazi, ukita no ku mfubyi. Bivuga ngo ni ukureba niba hari umuntu ubabara cyangwa ubabazwa, nawe ugashobora kumuvugira. Umuhanuzi Yoweli avuga ati mwirirwa mugondetse amajosi nka za kintazi nk'ibihwagari, ati mukagera niyo masengesho nshaka, ibyo nta bitambo birimo. Ati niba udashobora kureba ko hari umuntu utinye ku ruhande, none ko hari umuntu ugirwa nabi ku ruhande, none ko hari umuntu, iyo senga ryawe ni irihe? Aha rero niho nyine hakunda kugora abantu benshi. Jye nzisengera gusa ibindi ntibindeba. Nibikugeraho se uzavuga ngo ntibikureba kandi noneho byakugezeho,
aho ngaho rero nyine hasa nk'aho tugomba gushakira nyine igisubizo. Akenshi umuntu adapfa kwibonera ubwe, kubera ko hari ubwo ushobora gutekereza ko uburyo wenda wumva ibintu utagendeye no ku ivanjiri cyangwa ku mibereho y'abatagatifu ukumva ko ari bwo bwoya. Huza izo mpu zombi nibwo isengesho ryawe rizaba rifite akamaro. Uyu munyamategeko rero Yezu avumbuye ko yarenze iryo tandukanya, yarenze iby'imihango ya Kiyahudi ngo y'ubuyoboke ikuraho urukundo, ahisemo kubishyira hamwe. Hari urukundo rw'Imana rugaragarira mu rukundo rw'abavandimwe bacu, kuko ntabwo wakunda Imana utarashobora gukunda umuvandimwe wawe. Mu by'ukuri navuga nti ubonesha amaso hafi aho ngaho. Yezu rero mu gusoza aramubwira ati ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana. Ibi ngibi rero nabyo bavuga uti ese kuki atamubwiye n'ibiri ibindi agomba gukora? Aramushimye, aramukunze, ariko aravuga ati ntabwo uragera mu ngoma y'Imana ariko uri hafi yayo. Ingoma y'Imana rero tuyigeramo dute, cyangwa se itugeramo gute? Tuyigeramo ikatugeramo iyo twemeye kwakira Nyagasani Yezu Kristo nk'umukiza akaba n'Imana yacu. Uyu muherezabitambo iyo ntambwe ntarayitera, nako uyu munyamategeko aracyari mu isezerano rya kera, aracyari mu mpaka, ntabwo arashobora kwakira Nyagasani Yezu Kristo nk'umukiza we. Niyakira Yezu Kristo nk'umukiza we, nibwo nawe azaba yinjiye noneho muri ya ngoma izira abapfuye. Yezu yari mu nzira agana i Yeruzalemu, igikurikiraho ni ugupfa, hagakurikiraho kuzuka. Abamwemera nibo ingoma y'Imana iba itangiye muri bo. Uyu munyamategeko n'abandi baherezabitambo mu isezerano rya kera bari hafi ariko batarayigeramo. Bamara kwakira Nyagasani Yezu Kristo nabo bakaba bayigezemo rwose. Kwa kundi bavuga uti hari umuntu ukora ibintu byiza, ibikorwa byiza, ariko ntaremera Yezu Kristo. Ibikorwa bye ni byiza, ariko hari intambwe isigaye ikomeye, ni ukwakira Nyagasani Yezu Kristo nk'umukiza akaba n'Imana ye. Iyo umuntu amaze kwakira Nyagasani Yezu Kristo n'umukiza akaba n'Imana yawe, baratubwira muri iri somo nta kindi wongera kumubaza, nta kindi bongeye kubaza Yezu, kuko bumvise ko mu by'ukuri kumwakira akakuyobora ariyo maherezo nyayo y'ubuzima bwacu. Tugiye rero kwinjira mu kwezi twajya gusezerana n'abacu bitabye Imana, mu kwezi kwa 11. Ni ukwezi gushobora no kujijisha, kuko hari ibintu bitangiye yitwa bya Halloween bigiye kuzashyushya imitwe y'abantu muri uku kwezi kurangira nyine muri uyu mugoroba. Ni ngombwa rero ko turushaho no kuvuga ngo yewe Imana nemera ni Imana itari iy'abapfuye, ni Imana y'abazima, ni Imana inkunda, ni Imana insaba kuyikunda, ni Imana insaba gukunda umuvandimwe wanjye, kandi ni Imana ibimpera n'imbaraga, kubera ko iyo maze kubona urukundo rwayo numva nta kindi nakora uretse nanjye gukunda nk'uko yankunze. Umubyeyi Bikira Mariya tube hafi, adufashe kugenda tugana muri urwo rukundo ku buryo bushyitse, naho ingoma y'Imana yo yatangiye muri twe, igisigaye ni ukuyinonosora. Iyo Mana ibaho umugisha. Uyu mucuranzi agumya kutubwira ati urukundo rwarayobotse mu bantu, ariko ntibizatubuze kuririmbira Imana. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Urukundo rwayoyotse abafite urwango bakabanza, nzajya ndirimba uwaturemye, soko y'urukundo. Nimuririmbire kandi mucurangire Nyagasani, mumurate, mumushime, mumusenge, mumukunze, mumuratira batamuzi. Twizihizwe no kumutura ibitambo. Nzaririmbira Nyagasani indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza byinshi cyane. Nzamura